Nicyo gihe cyiza cyacu cyo guhunga Imana, nicyo gihe cyiza cyo gutongana n'abantu, nicyo gihe cyiza rimwe na rimwe cyo gushaka utuyira tw'ubusamo. Ariko kuri Pawulo aravuga ngo oya, ubuzima bushya muri Kristo bunezeza Imana mu gihe cyose, kabone no mu mibabaro, kabone no mu nzara, kabone no mu gahinda, twambaye ubusa. Ni igihe cyiza mu by'ukuri cyo guhimbaza Imana. Ndongera kubasuhuza mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amahoro y'Imana abane namwe. Ndabashimira cyane ko mugiye gufatanya nanjye kwiga ndetse no gusangira ijambo ry'Imana mukurikirana Iyogezabutumwa TV, kandi mukora like, share and subscribe kugira ngo turusheho gufatanya na bene data bateguye icano kugira ngo dushime Imana. Niyogezabutumwa TV rero turakomeza no kwishimana muri uku kogeza Umwami w'abantu. Mu gihe cyashize twaganiriye kugaruka ku Mana, aho twari twarazimiye, twaratakaye, twaravuye mu murongo, Imana igashima kutugaruza Umwana wayo kugira ngo twongere tugirane ubumwe, twongere tugirane ubusabane hamwe na Kristo. Rero uyu munsi turaba tuganira ku buzima bushya muri Kristo. Se uyu muntu wamaze kuva mu rupfu, winjiye mu bugingo, wavuye mu buzima bw'icyaha, ni gute agenda n'urugendo rushya na Kristo? Ni gute noneho yambara ishusho nshya y'Umwana w'Imana? Rero ibi byose turaba tubikora tuganirira mu gitabo cyangwa se urwandiko Pawulo yandikiye Abafilipi. Murambabarira, turagenda duhuza ibice, niyo mpamvu ndi bushime gusoma imirongo mike cyane kugira ngo tuganire, ariko kandi ndakoresha imirongo itari mike y'iki gitabo. Nimwumva nzenguruka henshi, ntimugire ngo natanye, ahubwo nuko harimo ibintu byinshi bidufasha kubaho ubuzima mu by'ukuri bunezeza Imana, ubuzima bushya, ubuzima bwishimira Imana. Mureke rero dusenge, hanyuma dutangire kumva ijambo ry'Imana. Kristo, Mwami Imana, turagushimiye ko udukunda, uduha iki gihe, uduha uyu mwanya, uduha aya mahirwe kugira ngo twongere tuganire. Ushimwe rero ko watugeneye n'iki gihe, ndetse ukaduha n'amahirwe yo kukumenya kugira ngo tuganire nk'abana bawe. Uvugana nanjye, uvugane n'abandi benshi bari bunyumve kubwa Kristo Yesu Umwami wacu. Amen. Turasoma kuva ku murongo wa 27 w'igice cya mbere, dusanga muri iki gitabo Pawulo yandikiye Abafilipi. Reka twumve. Aravuga ngo icyakora ingeso zanyu zimere nk'uko bikwiriye ubutumwa bwiza bwa Kristo, kugira ngo ninza kubasura cyangwa nintaza, nzumve ibyanyu yuko mushikamye mu mwuka umwe, muhuje umutima, kandi murwanira hamwe kubwo kwizera ubutumwa bwiza, mudakangwa n'ababisha bo mu buryo bwose, ahubwo ubwo butwari bwo kudatinya kwanyu kuri bo ni ikimenyetso cyo kurimbuka kwabo, naho kuri mwe ni ikimenyetso cy'agakiza kanyu kava ku Mana. Kuko mutahawe kwizera Kristo gusa, ahubwo mwahawe no kubabazwa kubwe, mufite kwa kurwana mwambonanaga, kandi ari nako mukinyumvana na n'ubu. Imana ishimwe cyane. Bavandimwe rero muri Kristo, ngira ngo ni umunezero wacu n'ibyishimo byacu, kandi ni amahoro yo kugira ngo turusheho kumva ni gute ubu buzima bushya tubwishimira, ni gute ubu buzima bushya tubunezererwa muri Kristo. Icya mbere tubanze twibuke neza ko agakiza k'Imana yagatanze muri Kristo yagahishuye ubwo yemeraga ko Umwana wayo aza mu isi akaducungura
kugira ngo tuve mu rupfu tugaruke mu bugingo buhoraho twishimane n'Imana. None ubwo buzima bushya turabubamo gute, turabugenderamo gute? Ngira ngo mbanze mbabwire ko uru ni urwandiko Pawulo yandikiye aba bantu bo mu itorero ryo cyangwa aba Bafilipi, abita ngo nabera, ariko kandi aravuga ngo hamwe n'abepiskopi ndetse n'abadiakoni. Ibi byose rero bitangirana no gushima uburyo bafatikanije nawe mu rugendo rwo kwamamaza ubutumwa bwiza, mu byo bamufashije, mu byo bakoranye nawe, mu buryo bwose bamufashije. Ibyo byose rero byakozwe kugira ngo byamamaze ubutumwa bwiza, bikoreshe ubutumwa bwiza, bitume abantu barushaho kumenya Imana. Impamvu rero abashimira nuko bakoranye umutima w'urukundo, ndetse nuko barushijeho kumufasha mu gihe cyose yari ariho, imibabaro yose, agahinda kose, ndetse n'ibindi byose yari ari gucamo bitatandukanye no kurenganywa no gufungwa, nubwo mu by'ukuri yari afungiwe ahantu bamucungisha ijisho ndetse mu nzu yishyuraga. Kandi rero iki ngiki kiratangirana n'amasengesho y'abasengeye. Mu buzima bushya rero nuko dutangirana no kureba uburyo Pawulo abasengera. N'ubuzima arabahishurira ko ari ubuzima bufatanye n'urukundo rwa Kristo, n'ubuzima bufatanye n'umunezero wo kugira uru rukundo rwa Kristo. Rero mu masengesho ye arahishura uburyo asengera uru rukundo rwabo ngo rumere. Arabasengera kugira ngo uru rukundo rwabo rugwize ubwenge no kumenya, atari ukumenya gusa, ahubwo rufite n'ubwenge bwo kumenya ndetse no gushishoza ikibi n'icyiza. Ku kindi asengera ni ukugira ngo bahumuke muri rwa rukundo, bahumuke babone gutandukanya ikibi n'icyiza, cyangwa batandukanye ibinyuranye. Muri uku gutandukanya ibinyuranye nuko bamenya igikwiriye, nuko bamenya ikibi, nuko bamenya icyiza. Kandi muri uyu munezero, muri ubu buzima nibwo duhamagarirwa kubamo, nibwo buzima duhamagarirwa kugenderamo. Ni ubuzima bwuzuye urukundo rw'Imana, ni ubuzima buyoborwa n'urukundo rw'Imana. Muri uru rukundo nirwo rukundo rudushoboza gutandukanya ndetse no kugereranya, tukamenya ikibi ndetse tukamenya n'icyiza. Ikindi, ubuzima bushya muri Kristo Yesu ni ubuzima butandukanye n'uburyarya. Ibi byose birahera ku rukundo rw'Imana, nicyo yavuze, kugira ngo ubuzima bwabo butabaho ubuzima bw'uburyarya. Mu by'ukuri ubuzima bwacu rimwe na rimwe mu mibereho yacu, kubera umwijima, kubera kutumvira Imana, kubera gutandukana n'Imana, hari igihe tubaho ubuzima buri mekanike, ubuzima bushaka kwihishura nk'aho turi beza, mu by'ukuri imbere tubizi neza ko turi babi. Ni ubuzima bumatanye n'uburyarya. Ariko kuri Pawulo aravuga ngo ubuzima bushya muri Kristo ni ubuzima buri kure y'uburyarya, ni ubuzima bumeze nk'uko Imana ishaka, ni ubuzima bubayeho kubw'inyungu ndetse kubw'umugambi w'Imana. Ariko kandi muri ubu buzima butandukanye n'uburyarya, ni ubuzima bwuzuye kubaho ubuzima bw'inyangamugayo, ubuzima bubayeho guhishura Kristo ngo kugeza ku munsi wa Kristo. Kandi ibi bintu rero muri ubu buzima bushya n'ubuzima bunezeza Imana. Uku kubaho turi bazima, turi bashya mu munezero w'Imana, birumvikana ko biratandukanye n'uburyarya, ariko kandi biratandukanye na bwa buzima bwo kwihisha isi no kwihisha abantu, ni ukwemera kugendera mu mugambi w'Imana. Ikindi, kuri ubu buzima bunezeza Imana, kuri ubu buzima bushya, ni uko ari ubuzima bukomeza kuramya Imana, ni ubuzima bukomeza kunezeza Imana. Ibi rero bizatuma Imana ishimwa. Niba tubayeho ubuzima buri kure y'uburyarya, niba tubayeho ubuzima bw'ubunyangamugayo, Imana izakomeza guhimbazwa mu mibereho yacu, Imana izakomeza guhimbazwa mu mikorere yacu. Ariko kandi nuko Imana izakomeza gushimirwa muri twebwe.
uko gushimwa biraturuka ku buzima tubayeho mu byukuri muri Kristo. Uku kubaho kw'Imana iyo gukoreye muri twe, iyo kuvugira muri twe, nicyo gituma Imana ikomeza gushimwa. Ngibi ibintu Pawulo ari gusengera abantu bo muri Filipi kugira ngo barusheho kubaho ubuzima buri kure y'uburyarya, ubuzima bw'ubunyangamugayo, ubuzima buramye Imana. Kugira ngo mu kuva ku murongo wa 12 kugera kuri 26 w'iki gice cya mbere, Pawulo aragaragaza ko bene ubu buzima bushya ni ubuzima bwamamaza Imana mu gihe cyose. Birumvikana ko ubuzima bushya bumatanye no guhamya Imana, bumatanye no gukorera Imana, no kuvuga Imana, ndetse bumatanye no kwamamaza Imana mu bihe ibyo ari byo byose. Nimwumve rero, kuri Pawulo aragaragaza ko imibereho ye, imibabaro ye, agahinda ke, ugutotezwa kwe, ugukubitwa kwe, ndetse no kuvumwa kw'abantu ari amahirwe kuri we ko Imana ikomeza guhimbazwe, cyangwa kuri we nanone akerekana neza ko bene ubu buzima ari ubuzima butigeze buba inkomyi y'ubutumwa bwiza. Ni umunezero mu by'ukuri. Kuri Pawulo nta gihe na kimwe ubuzima bwacu bukwiriye kubangamira ubutumwa bwiza, nta gihe na kimwe ubuzima bwacu bukwiriye kuba inkomyi y'ubutumwa bwiza. Aravuga ngo rero muri icyo gihe cy'imibabaro, muri icyo gihe cy'agahinda, muri uko kubabara kose, ugufungwa kose, ntabwo byigeze biba inkomyi y'ubutumwa bwiza. Ahubwo icyo agaragaza, aravuga ngo muri uko kubabara kose, muri uko gufungwa kose, muri ako karengane kose, ahubwo byatumye Imana yamamara. Ni ikibazo gikomeye kuri twebwe. Iyo tugeze mu mibabaro, nicyo gihe cyiza cyacu cyo guhunga Imana, nicyo gihe cyiza cyo gutongana n'abantu, nicyo gihe cyiza rimwe na rimwe cyo gushaka utuyira tw'ubusamo. Ariko kuri Pawulo aravuga ngo oya, ubuzima bushya muri Kristo bunezeza Imana mu gihe cyose, kabone no mu mibabaro, kabone no mu nzara, kabone no mu gahinda, twambaye ubusa, ni igihe cyiza mu by'ukuri cyo guhimbaza Imana. Ntabwo rero byagakwiriye kuba inkomyi y'ubutumwa bwiza kuri Pawulo, ahubwo nicyo gihe cyiza cyo guhishura ukwera kw'Imana muri twe, nicyo gihe cyiza cyo kunezeza Imana kabone nubwo twaba turiho. Muri ako gahinda umuntu ashatse yavuga ngo nicyo gihe cyo kugaragaza uwa mbere mu buzima bwacu. Ese ni amarira, ni agahinda? Ese ni ukubona ko turi muri gereza? Ni ukubona ko turi twambaye ubusa, akaba ari byo turira, akaba ari wo muborogo, akaba ari ko gahinda? Oye, kuri Pawulo kugaragaza ubutumwa bwiza, kugaragaza Imana, kugaragaza umunezero wa Kristo muri twe no mu gihe cy'imibabaro, biraduhamiririza neza icyo dushyira imbere, biraduhamiririza neza icyo duha agaciro. Kuri Pawulo rero ntabwo bikwiriye kuba inkomyi. Ahubwo muri ya mibabaro kuri Pawulo yabaye inzira nziza, yabaye umuyoboro mwiza y'uko bimenyekana mu bantu benshi. Mwumve rero, byatangiriye ku basirikare cyangwa se abantu bamurindaga, abantu bose bazaga kumureba. Rimwe na rimwe yabonaga ayo mahirwe yo kubabwira ubutumwa bwiza. Ubwo butumwa bwiza bwa Kristo rero bwamamaye no muri icyo gihe cy'agahinda, bwamamaye no muri icyo gihe cy'imibabaro. Kubera rero gushikama, kubera gushikama muri Kristo, byatumye hari n'abandi bahaguruka baratinyuka, bituma bamamaza Kristo, bagira ibyiringiro by'uko ntabwo dufite umwanya wo kubwira abandi ubutumwa bwiza kubera ko turi mu munezero. No mu gihe cy'imibabaro nicyo gihe cyiza cyo kwamamaza. Rero ibi ngibi abandi babyigiyeho, ni ubuzima umuntu ashatse yavuga ngo ni ubuzima bw'intangarugero, ni ubuzima buhishura umwami w'abami igihe cyose. Abandi babyigiyeho, bituma rero nabo bahaguruka batangira kwamamaza, batangira guhamya. Ariko muri iki gihe habonetsemo ikintu gikomeye giteye n'ubwoba muri aba bantu bo muri Filipi. Mwumve ukuntu Pawulo abivuga cyangwa abihishura. Icya mbere yaravuze ngo habonetse abantu bamwe bahamya Imana byo mu kuri,
kubera ko bari bizeye neza ko Imana irakomeza gukoresha abantu, irakomeza gukiza abantu. Icya kabiri nuko hari abandi baje ngo babwiriza mu nyungu zabo. Kubera impamvu iki yabiteye ko babwiriza mu nyungu zabo, nuko babitewe ngo n'ishyari no kwirema ibice. Ni ukuvuga ngo mu buzima bushya nuko tugendera mu bumwe bwa Kristo, nuko tubona Imana imbere. Ibyo kwirema ibice, ibyo kugirira abandi ishyari, ibyo kureba abandi bantu nkaho wagira ngo ntacyo bibamariye, turi muri competition, ntabwo ari ubuzima bw'ikimana iduhamagarira. Ikimana iduhamagarira nuko twunga ubumwe, nuko tumwamamaza mu kuri kandi dufatanije turi mu murongo umwe. Rero hari abandi bantu babikoresheje mu nyungu zabo, babikora kubw'ubushake bwabo kugira ngo nibura biremere ibice byabo bajye ku ruhande, ariko kandi bari babitewe n'ishyari. Ariko ikinezeza gikomeye kuri Pawulo, we aravuga ngo kabone nubwo byaba byakozwe muri ubwo buryo, ubutumwa bwiza burihagije, Imana igenda irokora abantu binyuze ndetse no muri uko kubwiriza Kristo mu buryo butarimo. Nimwumve ikindi kintu rero nkunda, ni ijambo ry'Imana ritubwira ngo no mu bipfu by'ibibwiriza ntabwo bituma Imana itamamara. Iki rero kiratubwira ngo kabone nubwo wabikora kubw'ishyari, kabone nubwo wabikora kubwo gushaka kwirema ibice, ikintu kinezeza umutima wa Pawulo nuko aba bantu bagira ibyishimo byo kumenya Imana no muri ibi bipfu by'ibibwiriza, no muri ibi bintu bidafatitse. Icy'ingenzi ni uko Imana yamamara. Rero Imana mu bushake bwayo, mu kurokora kwayo, mu gutoranya kwabo, kabone rero nubwo wabigiramo mu bushake, ukabikora n'ishyari, ukabikora kubwo kwirema ibice, ukabikora kubwo kutumvikana n'abandi, Imana ntabwo izabura guhimbazwa. Nushake wafata icyemezo cyo kubikora mu buryo bunezeza, mu buryo bushima Imana. Ikindi kintu kigaragara mu munezero w'Imana mu buzima bushya, Pawulo yiringiraga ko ubuzima bwe bwose bukwiriye kuba gutuma Kristo akuzwe. Niho yavuze ngo kubaho ni Kristo, ariko kandi no gupfa ni inyungu. Ariko niba icy'ingenzi kubaho ari byo biri butume yera imbuto, we arashima kuvuga ngo abeho ubuzima nibura bwera imbuto, ubuzima butinyutse bugaragaza umwami w'abantu, bugaragaza gutuma Kristo akomeza gukuzwa. Kubaho kwe rero bifatanye n'uko ari ubuzima bwera imbuto nyinshi. Rero birahishura ko neza ko ni nacyo ijambo ry'Imana riduhamagarira. Ubuzima bwera bushya butunganye muri Kristo ni ubuzima bwera imbuto, ni ubuzima buhishura ikimana n'umugambi w'Imana. Kuva ku murongo wa 27 rero ngira ngo w'iki gice cya mbere, Pawulo aragaragaza nk'aho ari amabwiriza agiye guha aba bantu. Icya mbere ni uko yababwiye ngo ingeso zabo zimere nk'uko bikwiriye ubutumwa bwiza. Bavandimwe muri Kristo, ubuzima bushya muri Kristo ni ubuzima budepanda, ni ubuzima bushingiye ku butumwa bwiza. Ubu butumwa bwiza Pawulo mu Baroma aravuga ngo ni imbaraga z'Imana zihesha umuntu wese gukira, uhereye ku Muyuda ukagera ku Mugiriki, ngo bose ngo ari nta tandukaniro. Birumvikana ko kuri Kristo nta kurobanura kubamo. Rero ubu buzima bushya ni ubuzima bufite ingeso zituruka mu butumwa bwiza, ni ubuzima bufite ingeso zishingiye, zifite umuzi ku ijambo ry'Imana. Ubutumwa bwiza ni Kristo, ubutumwa bwiza ni ijambo ry'Imana, kandi ijambo ry'Imana niwe Kristo. Niwe wavuze ngo Yohana arabivuze ngo mbere na mbere ngo hariho jambo, jambo yahoranye n'Imana, ngo kandi jambo yari Imana. Yaje mu isi nk'umucyo w'abantu nubwo abantu bakunze umwijima. Birumvikana rero kuri Pawulo ingeso z'abantu ntabwo ari ingeso zikwiriye kuba zishingiye ku mihango cyangwa kwihisha abantu, zishingiye ku buryarya, ahubwo ni ingeso zifite umuzi uturuka
mu butumwa bwiza ngira ngo ni ikintu gikomeye gishimishije muri uku kubaho kw'Imana muri uku kubaho bishingiye ku butumwa bwiza nuko abantu bazabaho bareba Imana bazabaho bakomora buri kimwe cyose ku butumwa bwiza bakomora buri kimwe cyose muri Kristo Yesu muri ubu butumwa bwiza rero nuko Pawulo ahishura ko ari bwo buzabaha gushikama mu mwami birumvikana ubutumwa bwiza buturema gushikama mu mwami icya kabiri nuko nibwo buzabaha guhuza imitima ubutumwa bwiza buraturema bukatugira bamwe nimwumve icyo yavuze mu Befeso yaravuze ngo yaraje ababwira ubutumwa bwiza ngabari bari kure n'abari bari hafi kugira ngo abone uko arema Imana ishimwe cyane abone uko arema umuntu umwe muri Kristo Yesu bishatse kuvuga ngo icyazanye Imana ni ukugira ngo yunge ubusabane bwacu nanone ariko kandi yunge n'ubusabane bwacu n'abandi bantu kunga ubumwe n'Imana kunga ubumwe n'abandi bantu rero kuri Pawulo aravuga ngo ubutumwa bwiza nibwo buzabaha guhuza imitima mu byukuri muri kamere zacu mu mimerere yacu mu mikorere yacu nta mbaraga dufite zo guhuza imitima cyane ko dutandukanye rwose rimwe na rimwe nicyo twavuze haruguru ko mu buzima bushya n'ubuzima bukorera hamwe butireme ibice kuri Pawulo rero icyo dukomora mu butumwa bwiza nuko tugira ubusabane bwacu n'Imana ariko kandi tukagira n'ubusabane bwacu hagati yacu nk'itorero nk'umuryango w'abana b'Imana biravuze ngo ni ukuba hamwe dukorera hamwe tugendera hamwe kandi umujyo ari umwe ari uko Kristo yamamazwa ari uko Imana ihimbazwa ari uko Imana ishyirwa hejuru mu mitima yacu icya gatatu kirimo dukomora mu butumwa bwiza nibwo buzaduha kurwanira hamwe ni ishyaka ry'abizera bose kugira ngo Imana ikorere mu rukundo rwayo ikorere mu mbabazi zayo hanyuma yongere yireherezeho n'abandi bantu ryashaka dukoresha wa mwete dukoresha kwa kurwana kose turwanira ubutumwa bwiza turwana kugira ngo abantu bamenye ukuri kw'Imana bahishurirwe umugambi w'Imana ku buzima bwabo kandi reka mbabwire mwa bantu mwe mu mugambi w'Imana nuko yongera kugarura umuntu wari warazimi ibi rero biraturuka mu kurwana kwacu mu ishyaka ryacu mu mbaraga zacu mu bumwe bwacu turwanira hamwe nk'umuryango w'abizera nk'itorero ry'abizera nibwo rero buzabatinyura ubutumwa bwiza buduha gushira amanga ubuzima bushya rero muri Kristo Yesu n'ubuzima budatinya n'ubuzima bubohotse bubohokeye kubwira abandi ijambo ry'Imana ubuzima bushya rero muri Kristo nk'uko tubivuze haruguru n'ubuzima bushinze imizi mu butumwa bwiza budatinya bwuzuye umwuka wera wo guhamya ngira ngo turabibona uburyo umwuka wera amaze kwihishurira Pawulo Petero nibwo yahagurutse ari bodi ahaguruka atinyutse arababwira ngo umwe mwabambye mukamwica niwe uri gukora ibi bitangaza bidasanzwe muri kubona rero icyo dukomora mu butumwa bwiza nuko buduha kubohoka buduha gutinyuka buduha guhaguruka tugahamye ndetse no mu gihe tubabazwa no mu gihe cy'imibabaro no mu gihe cy'agahinda rero turakwiriye gutinda ahangaha bavandimwe ntinza ahangaha ko nzi neza ko ubutumwa bwiza bubitsemo imbaraga ubutumwa bwiza bubitsemo ubugingo buhoraho impamvu rero y'ibi byose ni uko bahamagariwe gufatanya na Kristo ngira ngo twabisanze ku murongo wa 29 niho yabivuze ngo ntabwo mwahamagariwe kwizera Kristo gusa ahubwo mwahamagariwe no gufatanya nawe mu yandi magambo rero mu rugendo rw'ubuzima bushya muri Kristo nuko twemera gufatanya n'umwana w'Imana nuko twemera gufatanya n'izi mbaraga za Kristo cyane cyane mu bihe by'imibabaro cyane cyane mu bihe by'agahinda igihe tutabona ishusho y'isi igihe tutabona ahantu twakura umunezero nico gihe cyiza cyo gufatanya na Kristo gute
cyane cyane kwemera kubabarizwa ubutumwa bwiza kwemera gutotezwa ariko akamamara ntabwo ashaka ko tubaho ubuzima bwa twenyine nuko dufatanya n'umwana w'Imana agakomeza agahimbazwa ibi rero Imana ihimbazwa mu gihe turushaho kubona ubwiza bwayo mu buzima bwacu ubuzima bushya nuko tutangira kubona Imana ikorera muri twebwe igendera muri twebwe ihindura imikorere yacu ihindura imimerere yacu kwemera rero kubabazwa ku bwa Kristo nuko kwemera gutwara buri kimwe cyose duhamagarira gukora harimo kwamamaza ubutumwa bwiza harimo no kwemera kubabazwa ku bw'abandi kugira ngo barusheho kubona imirimo yacu myiza nicyo Yesu yaravuze ngo mwibuke neza ko muri n'umucyo ngira ngo mu gice cya kabiri nibwo Pawulo abigaragaza neza gufatanya n'umwana w'Imana cyangwa se ubutumwa bwiza nuko ibyo tubamo byose ingeso zacu zose imimerere yacu yose tubona urugero kuri Kristo mu gice cya kabiri nicyo agaragaza ntabwo rero ubuzima bushingiye kuri Kristo bushingiye ku butumwa bwiza nico narindi kuvuga mu gice cya mbere ubuzima bufite umuzimu mu butumwa bwiza n'ubuzima bukorera hamwe butirema ibice kandi ubuzima icyitegererezo Kristo atwereka ingingo muyumve neza ni ukuvuga ngo kubaho ubuzima butunganye ubuzima bushya bwemera gufata urugero kuri Kristo kuko na Pawulo yavuga ngo mundebereho bimwe nababwiye bimwe nakoraga mwabonye nanjye mbikomora kuri Kristo rero kuri Kristo nuko habaho ubumwe icya kabiri nuko mu buzima dukura kuri Kristo n'ubuzima butarimo kwifata uko tutari n'ubuzima bwemera kuyoborwa uko Kristo ari kuduhindura ngo iki ngiki rero kizatuma babaho ubuzima bwicisha bugufi mucyo tuvoma muri Kristo nuko tubaho ubuzima buciye bugufi mwumva ukuntu Pawulo yaravuze ngo kubera ko ari we rugero rwacu nawe yabayeho ubuzima bugandu yabayeho ubuzima buciye bugufi yabayeho ubuzima bwemera kwambara kamero nk'ak'umuntu uku guca bugufi kwa Kristo byatumye yemera gufata ishusho nk'iy'umuntu yemera gusiga ubumana mu ijuru yemera gusiga icyubahiro yemera kuganduka yemera kubabara yemera gucishwa bugufi afata izina ryo kwitwa Yesu ry'umuntu mu by'ukuri riciriritse kandi yari Imana kugira ngo abantu babone urugero yemera kuganduka ngo ariko ngo ntiyanga no gupfa urupfu rwo kumusaraba ibi rero ngo ni nabyo byatumye Imana imushyira hejuru impamvu rero iyo gupfa kumusaraba urupfu rwa Kristo kwari ukugira ngo abantu bose bongere kugaruka ku Mana niyo mpamvu yo gupfa kwa Yesu kumusaraba impamvu ya kabiri yatumye apfa ngo ni ukugira ngo abantu bose bongere kugaruka ku Mana icya gatatu bongere baramye Imana mu yandi magambo abantu kongera kugaruka kuri Kristo urupfu rwa Kristo kwicisha bugufi kwa Kristo ni ukugira ngo byongere bireshye abantu bagaruke ku Mana igitangaza rero nuko tubayeho ubuzima butarimo Imana butagaragaza Imana budahishura Imana kandi urugero dufite ari urwa Kristo rero Pawulo aravuga ngo Kristo nawe yemeye guca bugufi niyo mpamvu nabo bakwiriye kuba bicisha bugufi icya kabiri nuko babaho ubuzima bwizera babaho ubuzima bufite wa mutima wari muri Kristo Yesu ikintu kibabaje giteye ubwoba nuko aho tuvoma ibyo twerekana atari ibyo mu by'ukuri isoko Imana itubwira tuvomaho siyo tugaragaza ubuzima butandukanye naho tuvoma Kristo ni umucyo kandi yaratubwiye ngo muri umucyo w'isi muri umwinyi w'isi ngo umudugudu wubatswe ku mpinga y'umusozi ngo ntubasha kwihisha
ngo nta wakongeza itabaza ngo aritwikiriza intongo, ahubwo barishyira ku gitereko kugira ngo umuntu wese acanirwe abone uwo mucyo, abone ubwiza bw'Imana. Kugira gutyo bazasohoza agakiza k'Imana mu mitima yabo. Nitugira dutyo tuzasohoza agakiza k'Imana mu mitima yacu, kandi ibi byose bizasohora mu gihe cyose tuzi imbere y'Imana duhinda imishyitsi kandi dutinya. Dutinya mu mikorere yacu, ibyo dukora tubikore tutitotomba, ibyo dukora tubikore nta mpaka, tubikore ibyo bizazana bizatuma tutabaho ubuzima buriho umugayo imbere y'Imana, butariho ubuzima, tutariho ubuzima bw'uburyarya, ahubwo bizatuma. Mu gice cya gatatu ndabikunda uburyo abisobanura, aravuga ngo gukura ibintu byose kuri Kristo, hirya kubaho ubuzima bw'uburyarya, hirya kubaho ubuzima burimo umugayo, ngo bizatuma buba abana b'Imana batagira inenge ngo hagati y'abiki gihe kigoramye cy'ubugoryi, ahubwo berekana ijambo ry'Imana ry'ubugingo, kandi ngo bakaba amatabaza hagati y'abiki gihe kigoramye cy'ubugoryi. Imana ishimwe rero ko iduhamagarira bene ubu buzima, Imana ishimwe ko iduhamagarira bene ubu buzima bw'umunezero. Rero nshuti bavandimwe, urugendo rwo kubaho mu kwera kw'Imana, urugendo rwo kubaho mu gukiranuka kw'Imana, bitandukanye cyane n'ubuzima bw'uburyarya, bitandukanye cyane n'ubuzima bwo kwihisha isi, ahubwo isoko yacu aho tuvoma ni muri Kristo Yesu. Ikintu gitangaje rero nuko rimwe na rimwe tugira ubwoba bw'uko ahari uko twihishura bitandukanye n'uko Kristo yatwihishuriye. Rero nkagira ubwoba bw'uko ahari n'uko umuzi wacu atari Kristo. Umuzi wacu si Imana. Bigatuma rero dutekereza ko ukwizera kwacu kwaba kwizera Imana mu bundi buryo butari ukwemera guhishurwa kw'Imana. Nkunda rero n'uburyo Pawulo abivuga, aravuga ngo ibi byose birahishura uburyo ngenda mbona Imana igenda inyihishurira. Sigaranye gukiranuka kw'Imana uko nari mfite guturuka mu bafarisayo, guturuka mu gukebwa, guturuka mu biki, naragutaye. Ibyo byose mbibona ko ari igihombo. Mu gice cya gatatu n'ubundi nicyo avuga, mbibona nk'aho ari amase kubwo kuronka Kristo, kuko ugukiranuka sigaranye si ukwanjye, sigaranye gukiranuka kw'Imana. None bavandimwe muri Kristo Yesu, ese ubu buzima bushya uri kugenda ubona Imana iguhindura? Uri kugenda ubona wuzuzwa uwo mwuka wera aguhindura? Ubayeho ubuzima bushingiye ku butumwa bwiza, cyangwa ubayeho ubuzima bushingiye ku bw'ibyo ukora, ibyo ubona, ibyo utekereza, kwihisha abantu, ubuzima bw'uburyarya, ubuzima bwo kwirema ibice? Niba rero ari ubwo buzima, kwemere guca bugufi imbere y'Imana. Mufatanye nanjye dushimire Imana, mufatanye nanjye twihane, twongere dutekereze uburyo twafashe Kristo mu buzima bwacu. Ese ni ubuzima bumurika? Ni ubuzima bw'umucyo? Ni ubuzima bwemera guca bugufi hagati y'abiki gihe kigoramye cy'ubugoryi? Ni igihe abantu bakurikira inyungu zabo, indamu zabo, imitekerereze yabo, imikorere yabo? Rero niba atari uko bimeze, aho tuvoma hatandukanye no ku isoko bita Kristo, hatandukanye no ku isoko yitwa ubutumwa bwiza. Munyemerere dusenga Imana, ariko kandi aho kwihana, Imana iraduhamagara kuri uyu mugoroba, muri aya masaha, kugira ngo Imana yamamare mu buzima bwacu, no mu bihe by'imibabaro, no mu bihe by'agahinda. Twemere kugendana n'Imana, twemere impinduka z'Imana, twemere uburyo Imana itugira, kandi ijambo ry'Imana nibwo butumwa bwiza. Aho niho haduhindura, aho niho haturema, rihishemo ubutumwa bwiza bw'Imana. Munyemerere rero kumva uko kuri, kumve uko gukiranuka kw'Imana, uko kunesha kw'Imana, hanyuma dusenge twicishije bugufi. Isoko yacu ni muri Kristo, umunezero wacu ni muri Kristo. Niwe wenyine uhindura imimerere yacu, n'ubuduha ubuzima bushya,
niwe uduha umunezero mushya, niwe utugarura ku Mana, ariko kandi niwe uduha guhuza nka bene Data. Nagira ngo rero dusenge dushimire Imana uyu mwana. Mwami Imana, turagushimiye watanze Kristo kugira ngo yongere atugarure, atwinjize mu mwanya wawe, atwinjize mu munezero, atwinjize mu gakiza. Turagushimiye ko ari nawe waduhinduye kuba abana b'Imana, ariko usibye n'icyo gusa, niwe waduhaye kuba ibyaremwe bishya, niwe uturema bundi bushya kubaho ubuzima bushingiye ku butumwa bwiza. Ubu butumwa bwiza buraturema nta bushaka, buraturema nk'abo waduhamagariye. Rero tuyobore muri uru rugendo rushya, tuyobore muri uru rugendo rwo kukumenya, muri uru rugendo rw'ubugingo bushya dukomora kuri wowe. Urakoze rero, kandi utwigishe kutabaho ubuzima bw'uburyarya, utwigishe kubaho ubuzima buhindutse muri Kristo, utwigishe kubaho ubuzima bugendana nawe, ubuzima bufatanya nawe, ubuzima buguhishura no mu gihe cy'imibabaro. Mu gihe cyose ugaragare, aho turi hose ugaragare, aho tugenda hose ugaragare, kandi tukubone ari wowe nyambere mu mibereho yacu. Urakoze mwami ko ukanguye ibitekerezo byacu, ukanguye ibitekerezo bya buri umwe wese akongera kukugarukaho. Tukugarutseho mwami, tukugarutseho, ntabwo tuzongera kuzimira. Emerera mwuka wawe wera atangirane natwe, n'ubuzima bwuzuye mwuka wera kugendana nawe nibwo buzima buhindutse. Urakoze, ni mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu, amen. Emera gukora share, subscribe, and wemere no gusangiza abandi muri uwo munezero, ibyo wumvise, ibyo wungutse. Imana ibahe umugisha, amen.